tuguhaye ikaze wowe udukurikirana buri munsi kuri channel yacu ya Nechi Medi Plus. Nkuko mubibona twagiye mu gikoni tubategurira salade nziza iryoshye kandi nziza ku mubiri. Tumaze iminsi tuganira ku ndwara zitandura cyangwa se cardiovascular diseases, indwara zifata umutima ndetse n'imiyoboro y'amaraso. Uyu munsi rero niba utarakanda subscribe ubikande kugira ngo ujye umenya byinshi ku buzima ndetse n'imirire ndetse n'uburyo ushobora kwitegurira ibiribwa byawe maze ukagira ubuzima bwiza. Uyu munsi salade yacu turakoresha ibintu bitandukanye harimo igitunguru, poivron, karoti, urunyanya, ubundi tuze no gukoresha vinaigrette ikozwe n'amavuta ya olive oil, indimu, black pepper ndetse na chia seeds. Duhere ku gitunguru cyacu. Igitunguru gikizemo cyane intungamubiri zitandukanye nk'uko twabibabwiye, turibanda cyane ku bintu bifasha ku mutima, ari nayo mpamvu twahisemo izi ingredients zacu turi bukoreshe. Turakoresha rero igitunguru. Ubundi igitunguru iyo tukivuze uba ugomba kumenya yuko igitunguru gifasha cyane ku bigendanye n'inzira y'amaraso ndetse n'imitemberere myiza y'amaraso. Twahisemo gukoresha igitunguru cy'umutuku kubera ko icya mbere gikizemo cyane ibyo twita antioxidants. Antioxidants ni ibikura imyanda mu mubiri, bityo bigatuma hatabaho oxidative stress ariyo ishobora kugira uruhare cyane mu gutuma imitsi yangirika cyangwa se ikora nabi. Rero igitunguru ubushakashatsi bwerekana yuko kubera izo antioxidants zibamo ko gishobora kugabanya umuvuduko ukabije w'amaraso. Ikindi igitunguru cyo kidufasha cyane mu gutuma hatabaho kubyimbirwa, ni anti-inflammatory effect. Igira iyo anti-inflammatory effect ikabuza kubyimbirwa ko mu mitsi cyangwa se ko mu mubiri bitewe n'uko harimo ibintu bishobora gufasha mu gutuma hatabaho kubyimbirwa, bityo bigafasha mu gufasha cardiovascular system ibigendanye n'imitemberere y'amaraso ndetse n'imitsi. Ikindi ibitunguru bifasha cyane mu kugabanya cholesterol, mu bwoko bubi bw'ibinyamavuta bishobora gufunga imitsi. Rero ibitunguru byagaragaye yuko bishobora kugabanya bwa bwoko bubi dukunda kuvuga ko ari LDL cholesterol. Ntabwo twavuga ku gitunguru cyane ngo tuhahere gusa, ariko cyane cyane kimwe ukwiriye kumenya ni uko igitunguru gishobora gufasha mu kugabanya umuvuduko ukabije w'amaraso, kandi kubera ko gifitemo na potassium ariyo ishobora nayo gufasha mu kugabanya sodium. Niba utarakurikiranye ibiganiro byacu byatambutse, ni byiza yuko usubira kubikurikirana kugira ngo umenye neza ibigendanye na potassium, uburyo ifasha mu kugabanya umuvuduko ukabije w'amaraso. Ikindi igitunguru kidufasha cyane mu kurinda gukorwa kutubuye cyangwa se kuvura kw'amaraso, cyane cyane bishobora kubera mu mitsi, bityo bigashobora no gutera stroke. Rero ibitunguru ni kimwe mu bintu bishobora gufasha kuko ifitemo compound bita sulfur ifasha mu gutuma ibintu bishinzwe kuvura kw'amaraso bitifatanya ngo habeho kuvura kw'amaraso kutari ngombwa. Ikindi igitunguru gishobora gufasha imitsi ku ruhu rwayo rw'inibase natwarwe turuhu, ariko ifasha muri layers z'imitsi bigatuma idabasha kwangirika. Icyanyuma ibitunguru bishobora gufasha no mu kuringaniza isukari, kandi twabonye yuko abantu bafite diyabete iyo ntuza yabo isukari yabo itari ku murongo bishobora gutuma nanone n'ubuzima bw'umutima nabwo butagenda neza. Ikintu cya kabiri twahisemo gukoresha poivron. Ubundi iyo urebeye hamwe usanga ibikomoka ku mboga byinshi bihuje properties nziza ku buzima cyangwa se bigiye bihuje ibyiza byabyo, ndetse poivron nayo ikize cyane muri antioxidant nk'uko twabivuze ku gitunguru. Ikindi igafasha cyane mu kutabyimbirwa cyangwa se
ni anti-inflammatoire kubera ko ibintu byose bibyimbisha bishobora gutera ibibazo by'umutima cyangwa se za ndwara zose twabonye za cardiovascular diseases. Tubibutsa ko iyi salade ishobora kuribwa n'umuntu ufite hypertension, umuntu ufite za varicose vein ya mitsi twabonye, umuntu ufite imitsi amaraso adatembera mu mubiri, umuntu ufite amaraso akunda kuvura, bose iyi salade yabagirira umumaro. Ikindi poivron ikize cyane cyane muri vitamine C. Kandi kubera ko vitamine C yangirika iyo bayitetse, niyo mpamvu uyu munsi twahisemo gukoresha ibintu bidatetse kugira ngo ya vitamine C yacu tuyiguma nuko yakabaye. Ikindi kuri vitamine C ifasha mu gutuma blood vessels cyangwa se imitsi yacu ibimeze neza ikomeye, kandi bigayifasha no mu gukweduka elasticity yayo, mu gihe bibaye ngombwa ukaba wakweduka noneho amaraso agatembera neza. Ikindi kandi vitamine C ifasha cyane mu gukorwa kwa collagene. Collagene nayo ifasha nyine muri uko gutuma umutsi ushobora kuba kwaguka cyangwa se kwifunga bitewe n'igihe umuntu agezemo. Ikindi poivron zishobora kudufasha kuko nazo zirimo potassium, kubera ko potassium nayo ishobora kudufasha mu kugabanya umuvuduko ukabije w'amaraso. Kandi poivron nayo ishobora kudufasha mu kugabanya bya binure bibi twabonye bishobora kuba mu maraso, aribyo twita cholesterol. Ingredient ya gatatu twahisemo ni inyanya. Inyanya cyane cyane zirimo ibintu byinshi bitandukanye. Icya mbere zirimo antioxidant, ziri gatatu zigafasha mu kugabanya umuvuduko ukabije w'amaraso kubera ko zirimo potassium. Ikindi zikarinda cyane mu gutuma habaho kuvura kw'amaraso. Kandi inyanya nazo zishobora gufasha no mu kugabanya ibiro kubera ko zirimo amazi menshi kandi ntiharimo karori, arizo zishobora gutuma umuntu agira ibiro byinshi. Ikindi wagakwiye kumenya ku nyanya ni uko inyanya zikizemo cyane ibyo bita lycopene, ariyo nziza cyane cyane ku bagabo kuko irinda yuko umuntu ashobora kuzagira kanseri ya prostate. Ni byiza rero ko ku bagabo, uretse n'abagabo gusa n'abagore, ni byiza kurya inyanya cyane cyane iyo ushaka kurinda ubuzima bw'umutima wawe. Ikindi twahisemo ni karoti. Karoti ikizemo cyane cyane ibyo twita beta carotene, arizo zitanga cyangwa se zibamo vitamine A. Ikindi i beta carotene iri muri karoti ishobora gufasha cyane mu kuburizamo cyangwa se mu kunaniza imyanda ishobora kwangiza imitsi. Cyane cyane iyi beta carotene tuyibona cyane no mu bindi biribwa bifite iri bara ryenda gusa nka orange cyangwa se nk'umuhondo, ubwo harimo amakaroti, amapapayi, imyembe ndetse n'ibindi. Cyane iri bara iyo ribonye uhita umenya ngo hano harimo beta carotene. Karoti ikindi izafasha mu kugabanya cholesterol, izafasha mu kurwanya kubyimbirwa. Iyo tuvuze inflammation ni ukubyimbirwa ariko kuba hagati mu mubiri ahantu aho ariho hose, bityo izi ndwara zitandura nyinshi zishobora kugendana nabyo. Zishobora kandi karoti kugabanya umuvuduko ukabije w'amaraso kuko nazo zifitemo potassium. Ikindi zigafasha mu gutuma imitsi yacu nanone ikora neza cyangwa se walls zayo ziba zimeze neza kandi ziri flexible. Ikindi karoti ubushakashatsi bwerekanye yuko zifasha cyane mu gukuramo ibinure bishobora gufata hagati mu mitsi cyangwa se mu mitsi imbere, ibyo dushobora kwita arterial plaque, bityo bikakurinda cyane kugira stroke biva cyane mu kwifunga kw'imitsi bitewe n'ibinure byagiye bifatamo. Rero urumva ko karoti ni nziza, wagakwiye kuyikoresha uyu munsi. Nibyo twahisemo gukoresha. Twakase ibitunguru byacu, twakoresheje kano karape, ni mukifuza twakakugezaho, gatuma ukata udusize tungana
tumeze neza bigatuma ubona biryoheye ijisho nkuko mubibona twakase igitunguru cyacu mu tuntu dutoya ubundi dushyira muri hape bigufasha mu kubona udusize tumeze neza ariko utanayifite ushobora gukata igitunguru mu buryo busanzwe nabyo ntacyo bitwaye ariko twahisemo kubikora muri ubu buryo abenshi bakunda kwita ngo ni kacumbari kabiri pwapo yacu nayo twakuyemo imbuto z'imbere ubundi turayikata nabwo mu tuntu dutoya tugaragara neza kandi na karoti nuko twayigenjeje n'inyanya inyanya ushobora gukuramo bino by'imbere kubera yuko bituma iyo ubivanze ubona bisa nkaho byatumye salade yawe igira amazi menshi servit ubundi ubikoreshe mu isosi yawe nabyo bituma isosi bimeze neza kandi ifashe ukirinda gukoresha amasosi tomate menshi kuko twabonye ko sosi tomate nyinshi ziba zirimo umunyu bityo bigashobora gutuma ubuzima bw'umutima wawe butagenda neza kuri vinaigrette rero twakoresheje akenshi abantu bamenyereye gukoresha za mayonnaise n'ubundi bwoko bw'ama vinaigrette ariko ntabwo ari byiza kuko mayonnaise twabonye ko ni kimwe mu bintu nabyo bishobora kuba bikizemo ibinure bibi twakoresheje rero olive oil ikize cyane cyane muri omega 3 ni ubwoko bw'amavuta meza afasha mu kurinda imitsi kandi akanafasha no mu kugabanya cholesterol mu mubiri ubushakashatsi bwanerekanye yuko ashobora gufasha mu kurinda stroke abantu bakoresha olive oil cyane cyane muri diet bita Mediterranean diet n'abantu bakoresha olive oil cyane ubushakashatsi bwerekanye ko abo bantu babaho imyaka myinshi kurusha abantu batazikoresha mu mirire yabo ikindi twakoresheje indimu niba wifuza ako kantu gakamura indimu twakakugezaho nako kagufasha mu gutuma ubona umutobe w'indimu kandi mu buryo bworoshye twakoresheje indimu imwe indimu ikizemo cyane vitamine C twabonye ko vitamine C ifasha nayo mu kurinda imitsi cyane ikindi twakoresheje black pepper ni urusenda ariko ruba rutumvikana cyane narwo ubushakashatsi bwerekana yuko rushobora gufasha cyane mu bigendanye n'ubuzima bw'umutima ndetse n'imitemberere y'amaraso kubera ko rurimo potassium rukabonekamo kuko rukizemo cyane potassium rukabonekamo ama antioxidant ni anti-inflammatory igafasha mu kugabanya cholesterol ndetse n'ibindi ushobora nako kurukoresha muri vinaigrette yawe kubera ko bituma test wumva ihindutse twashyizemo n'akunyu gakeya kandi umunyu wacu twakoresheje sea salt kandi iri reduced in sodium twabonye ko ari ikinyabutabire gishobora gutuma umuvuduko w'amaraso uzamuka rero uyu munyu twakoresheje ntabwo urimo sodium nyinshi ahubwo igabanyijemo sodium ku rugero ruri hejuru ikongerwamo potassium ndetse uyu munyu urimo iyode ariyifasha cyane mu gukora neza kwa tiroyide itakoze neza niyishobora kubyara umwimi rero uyu munyu udukoresha no guri reduced sodium ariko nawo ni byiza gukoresha mukeya niyo mpamvu twashyizemo gake cyane kimwe cya kane cy'akayiko gatoya kugira ngo nyine hazemo agatest urabivanga paka igihe ubona amavuta indimu umutobe wayo ndetse na black pepper bimeze neza bijyahuye turabisuka muri salade yacu kugira ngo test ibe imeze neza nuko salade yacu imeze muri kubona ko amabara dufite umutuku dufite umuhondo dufite icyatsi dufite n'igitunguru cyacu kirimo umweru na papo na kamove ukuntu iyo biri colorful biba bivuze yuko n'intungamubiri zirimo ziba zitandukanye rero iyo umaze kubivanga neza ni byiza urabona ko bimeze neza twashyizeho ariko chia seeds murazizi mumaze kuzimenyera tuzivuga cyane mu biganiro byacu zishobora kugufasha cyane kuko zirimo
omega 3 fatty acids ni bya binure byiza cyangwa se yamavuta meza afasha mu kurinda umutima ikindi zirimo calcium nziza ifasha cyane ku mutima ariko ikanafasha no ku magufwa chia seeds irimo ibintu byinshi niba utarabonye ikiganiro cyacu tuvuga ku byiza bya chia seeds muri description urakibonamo ubundi utangire ukoresha chia seeds hari uburyo bwinshi bwo kuyikoresha ubu ni bumwe mu bwo ushobora kuyikoresha mu gihe ugiye kurya gasalade kawe ushobora kongeraho akayiko kamwe gatoya nkuko uyu munsi twabihisemo nibyo rero murabona ko salade yacu imeze neza ifite amabara atandukanye irimo intungamubiri iraryoshye tukwifurije ko nawe ushobora kuyikora iroroshye kuyikora mu rugo iwawe ubundi ukagira ubuzima bwiza niba utarakanda subscribe uri gucikwa n'ibiganiro byiza bizatuma ugira ubuzima bwiza kandi amagara araseseka ntayungwa nari kumwe nanjye mfite Suleya naho ubutaha.